Ntwali John Williams wari umunyamakuru yishwe n'impanuka yabereye mu mujyi wa Kigali nk'uko byemejwe n'abo mu muryango we. Umuvandimwe we witwa Masabe Manuel yavuze ko amakuru afite ari uko yagonzwe n'imodoka ubwo yari ari kuri moto kwa kabiri nijoro, ariko bamenye amakuru kuri uyu wa kane. Umuvugizi w'ishami rya polisi rishinzwe umutekano mu muhanda SSP Rene Irere yavuze ko iyo mpanuka yabaye kwa kabiri saa 8:50 z'ijoro. Yavuze ko imodoka y'ivatiri yagonganye na moto yari itwaye Ntwali ahita yitaba Imana, wari umutwaye warakomereka. Yakomeje agira ati "Impanuka yarapimwe ariko nta byangombwa by'uwitabye Imana byabashije kuboneka, bakomeje gukurikirana kugeza igihe bamenye imyirondoro yabo mu muryango we." Impanuka ngo yabereye mu karere ka Kicukiro mu kagari ka Kagena umudugudu wa Gashiha. Polisi ikimara kugera habereye impanuka, umurambo warafashwe ujyanwa mu bitaro bya Kacyiru mu gihe hari hagishakishwa abo mu muryango we. Ntwali John Williams yari umunyamakuru birambyemo ndetse yakoze mu bitangazamakuru bitandukanye mu Rwanda. Kuri ubu yari afite umurongo wa YouTube witwa Pax TV watambutswagaho ibiganiro bitandukanye, akaba yaranatunze igitangazamakuru cyakoreraga kuri interineti cyangwa se kuri murandasi cyitwa Ireme News. Imana imuhe iruhuko ridashira.